kubiko habigiye bya butoshe binanagambire ho kumbazi anxiety ntinire bakampamba homoni zabone tukora counseling tukubazi waza yemwe no kagira feeling zatandi mwe no kuko moto kayo kusika nkarete waya ngata ni moto kaka hatu no marano bakurunje yes had she had his bakweta ngo erectile pills okay ezo nimwe muri kuzaho mwirwaro ninganyo ninza hari ya pharmacy namanyango tinchi kora kurungi nzakira zikoresa ko zirabene zikora zo kandi nzije zikora zitana zibazayambo ryo mukitikiha aho kabantu bindezo pills bashanze bakusera ko yakika bakazikoresa batababuriza okay cyane kibuzo kirungi munonga abo kubahine nabantu babwi no buziba ha pills ezo so ijo nani self medication kwera gura for example go mbazo go kwa erectile pills ha mushinga mu pharmacy ndibazita zi abashije nakira kwije oleyaje ati mpaka kandi ba ba kuvuza amazina kugira ngo ari yakenge abandi batahurira money power njo kiri common so singa kari ya niko ka money power shi akakutchajinjira mwese mwaka ko mungara Ka power bank. So hati obo bujuma ko kubumira ni bukuyamba kutwarakire. Ya wano maru mudaciki ibiri muhisa mushanje. Muhisa idacika 23. Kunkano bo tatambe kirezire cyo. Numba mwe nuwa wajuye kanke kindi kigubiri tuya munze. So no ba watamba symptom tatambira kizibo. Shana koko ababanda bo kushanga ngo ni anxiety nkaze naremwa nazo wananga naremwa hati ya kitumire nagumiza mukaremwa naha na hariya no kugira ngo ngatina ngo kamera hati yaza yakagira ubumanzi nubwa kareka hati yaga ko nagira ata nagira cyo yako yes konka tujye twashanga ubu bujuma nabwe ni wandi wenda prescription ubwine direction zo kubukozesa for example wabuje nibyo kujya tubukora no kujya mukaga none mwe no muntu yininja imagine sure empty stomach yes ubwo mana tanka koro ubushawati so ni babwine directions endagiriro ezo kugenderaho bwine dose yuwamira zinga no kugira ngo mire 25 zitari igana eh abo ati wamira igana zitari 25 then ikindi harabanta bo kushanga ngo tibashemeye no kubukwataho amagara bwo tuga kubukoresa umudi yabo nabanta bino bubira bwo mutima oh ina ntugambira TV West kora zo mu money power we no bubira bwo mutima muza kamera oziye kore byo rakore nyinja kare umukazi ba mukome ngo zirata ngo akwitira umuntu okay nibyo byo kucya kwa no urira ah ngo nka muyisire ito ntwa twamanya the problem could have been here it is ngwe baje ho muroje ngo yamugwa so wa burya uhine ngo bubira bwo mutima ntotorerayo so hati umwe no cyumva ngo tone bubira bwo mutima ntikumanga abanda binyi batambira no kugira bwa batakubumanya okay niba butakwendana no mbazi gwa pressure naho utakwe so tokatandika kweragura kongito ko kwija wanganira namanti oh problem hati neje okay bakubuza hino uriyo bwo kurwara anyuka antarwara toyine mutima toyine shukare toyine pressure fine then ngira ntikosaka ako hatwamanga mutima to gwine cyata tukakwereza kosa dosage ukamira ubwiro bunobu kandi ukamira utinoti so nabwe nubaburumu konka wafacha kubukozesa then nibutanika kuretera ikizibo tujire twashanga ngo abantu bamwe ne batanika kubukozesa yabwo so bwire buringwa hatoshanga ngo butaro takagira ata tine cyakoba takubaza kuwe ko litwa kwa yemerereza andi yombaza exactly so natwa twabwira abantu cyakomuhereza dozi ibiri dozi eshatu tumanyango cyo nkiza kuyamba kutandika jump starting a battery zawe so hata kan ko mukira kubaha ninga arona ne na nezindi treatments seze muri gukora ubwe ni bumwe konka tuno na supplements tuno supplements zuka tuno mu pharmacy naki izo tukumanga twakuhereza niza kongera hormone yawe ria twazi kuhereza niza kongera ubushija bwa amani twazi kuhereza niza kutuma ibitekateko byo byagira bita byaterera kongi to afrika tuno mugisha izo supplements zitukubahereza na wabo lire no wazishangira okay no wazishangira yes okay bishi ha tinga wa doctor bete
hari byo kunywa bariyo mbatukorera ibyo kunywa wacinywa nozera manje gacija ibyo no bugamba ho ci ubwo abande rizugenda byo bakwitanira ko kugambora abande nibiruka batera umushororo yes tereze uko advice aha byo kunywa ibyo bingoramba tukorera so again itungwenda ngo umuntu we byo kunywa ntangire ntungamo konka injere y'ukoramu ico kubanza cabyona ibimwe birimo amarwa eh no kanusinda so no manya umuntu uko kunywa amarwa ashimirwa ibiteka ati kubivanya umutima gwerekura amye no mugamagarage ya ya ine nakogireta ejenda agenda akora imirimo ye atushanga ya improving so still nabo kuronze cyo kuya stress utabinyire nabo kabireje ikindi kandi nangwa mu ntin kumanya na government na nature ngo cyo byamagara twine kutama mani minji harabanda bakugita mu injaga bagita mu zamani powezo ukashanga nakora ico kunywa kiri mu zamani power ucashinywa ahura wabaje twa nikorashe kumbe harimo ibyo bintu actually bitukoza no injaga oh yes oh yes hatoshanga ngo watanga kubikozesa umudoze tahikire hati nabwo mani gacijaga jagata gije konka I think ebe byo kunywa biwano gamanga abantu nibirukira just to cross imoze nkabungereza uriyana baza kucugura tukubigura ihanga ryaza kutunguka tunde kugenda science na president wichi jaka akacigamba yaje mutugendera science tumanye amagara go muntu ni gakora gata uko bakosa kwirinda ubugwire ni kuta omo science tutagira umuntu byo kubuzabuza akwetorora so ebye bintu byo kunywa bakora nushanga hiburi kirango kirimo amandi gicishye yes konka nyonga benta kubihagira bari yabashemerire babicencure bubone gushora babicencure biyemo mumbazi tugambire ko koraje ngo abanyambara banyweke cyo kunyweke harimo mumbazi iki ugo kutuma umuntu ubushije bwagira kutabwagira mana tugambire ni guha wabuza muno bitemate mani ngane gukurema na ugamba tumurondo ati so shanga mwenu ushanga real science yonyine tajizeta itaro nico amahanga ka United Kingdom kabungeza nka America ibyo tokabitwarayo ako abantu bakahutuka abantu bakashuma nibagendera science so kabene bukora ku nkamba bukorereryo bitinde byo batakumira dozi batihire mu butwa namwe turebe abantu atuba kurwara munonge biteguna neza ngo tekateka guna nibyo birimo ibyo kugiye byo nyine actually tinkwenda ngo nduganta kigambire hari ibyo kunyebyo nibiretera abantu kwese kankabe byaga ibyo ndiye no manya ibhungu kushanga umuntu mukuru iyo yino baje kureta doctors case ya fero moto kwa bataka mushohoze yes ni akanywa binji ningira so abinji tuje bati bakweska waza akora history ndusha nungwa benanywa bo bucupa bwinji shanga na yiska ko byaga aba moto batanje kuruza nga memory ashanguka kumubuza ubwatasa ngo mucara watakwivuka date bisanguka aba kugira ngo yes bakujwangize ngo nywe ugira amande gicija konka ibinje birimo butwa ubone guteganisa system zawe nyingi ezamagara bwenu ni nyenda ngo abantu bagome baraguze kurunje tujye mu rembo muse bari ntunga nanisha bango abantu baherezo bahabuze baha muheru ahandwa regi then nangu ndabashara gere cyowasaga abantu ambitsira ya uko mwe mbabura kwetegereza abashije babo maybe ni ka stress ninga no we muzubo muka you know nabo gero ko babampera mu akagamba ka advice uri kuhendera okay so uburwire ubu kushanga umuntu ina mani mace gecija no burwire ngo bundi njanje manisa ngo magara gawe ku rwo mbwonko na no ko umuntu ahangirwe hina hariho problem ninga hina rekiza umushaho nuko basa kugambira exactly ikizibu cyawe akakwereza umbazi ni ngo buhabuze so tutakayiragura kandi tutakatina ukuzomarwaro tutinire kushwara urundo umushaho mushije nkanye mugezi wawo mutekereze abase kuyamba abacara nanaci gambira waha no basa kushanga ikizibu kirye cyawe yuko umuntu umutima ngamba ngo ari wa mwesereka haruza so niwe umushara washanga umushije no muhara haza to kumukunda to kumuhereza byo kurya to kumwakira muka kwa kwikamo butandika kuyomba aha no waza kutuma ibizibe byagira bita byabaho ikindi abashara wara umushije wawe byayanga mukazombashaho bikanga nibe tari problem ye ni cyanze manza ngo magaraga kacankara nabyaho so umukirizo kwari umureberero kwari utakamucyera umushango munonga abo kuba niwe nti basa kubaho kandi ushanga tindi shoma so ibi ne bintu by'amaka
ibiba kubasa kuragura kandi bakikizangana mwe bari mno. Okay, thank you very much. Dr. Yat Shaborera Candiat, Siajaham Heru, Mena Quak, Vasako, Wundo, Taita, Jeris, Kurengaho, it want to call Rahashaha, Novasakhika, Hirwaro, Irkurhihi, Ninga Sharonda, Doctor, and Kout want to retaha, Babasekonzera, Okuno Jereza. Concoman, what I handed at the program yet, Evia Magara, Nizganga Gomchango. Dr. Dixon Nwasasra, Okurgaha Doctors Case Medicals, Murukonjiri, Nwaya Natuganira. Ahandwareji ya erectile dysfunction. Tureba ne ugundo murundi mukama abarinde.